ngo niyo kubwiye ngo bage nkoko bage imbwa ibyo byubishyire kiduce inyuma nibyo ugiye kwicara n'ingoro yihe ariko maji kuri umusilamu ni gute tugaburiye ingurube uyu mwaka urya barakuza n'ibyawe ako wahishije kare kubera iki ama ntabwo ukunda inyama murakoze ndenya ama kesho ni modoka amajini nzu inyama yari yako niga inyama ini kari ya nyama inyama yari yako niga nasa ninde taranezwe n'inyama kizungu urutoryi mana rwaranyotije abo urutoryi rurotsanye kirayi nako buri haba isosi y'intoryi n'ubunyobwa isosi y'intoryi urugero urabona nk'isosi y'ibishyimbo na maminini y'intoryi aho wajya ubaza na njuga ko ari umwana we ari imana y'imihanda uyu nguyu nguyu ni izwi ry'imyumbati ikijumba ngewe nk'umuntu anizwe n'inyama ni ikihe kintu cya mbere yabanza gukora namwihanganisha ariko njuga njye ngiye kubwira ibintu njuga kandi mbimubwiye direkite ngiye kumurabura njuga umwe mu bahanga dufite muri videography inaha mu Rwanda ariko yanga agasuzuguro nicyo mfana ntabwo ngakunda na njuga ni nawe uri gukora ku ndirimbo yawe nshyashya igiye gusohoka yitwa iminsi ariko nyine ukuntu yanga agasuzuguro birahambaye nkamubaza ikibazo indirimbo yise iminsi sibyo kubera iki iminsi nta bindi bintu bihari byo kuririmba iminsi ni ibintu bisobanutse nanjye nyumva indirimbo yitwa iminsi ntumvishemo ibintu urumva bigiye bitandukanye ni ukuvuga ngo reba nk'iyi minsi turimo iminsi turimo ze danire n'isanzwe aya mabazo ati ibipangu bavunika bakavuna ndetse niyo minsi nyine biri muri iyi minsi ese usanzwe ubizi ni ukuvuga ngo iminsi ni iyi minsi ama ko watangiye uvuga ngo hari abanyamunsi badutega iminsi wifuza ko twaburara uyu munsi babaho ryari se abo bantu baracyariho ntabwo nshaka kubagaruka abanyamunsi bagutega iminsi ngo bitagenda biteze ngo tuburare uyu munsi hanyuma se ni uburara bibashimije ntiyangize ngo ibyo wari kurya hari ukuntu bigeri kubiryaho njuga ariko kuki utajya uvuga ko nzi ko njuga hari umuntu uriya gutega iminsi umwe n'ubu wabona ndi kuyimutega ese umuntu agutega iminsi nka gute ni ukuvuga ngo ni ikintu agutega mu nzira gisimbura iminsi ni nk'igitarambika nk'imbere y'iwawe ntigiye rega abantu turi kuvuga n'abanyarwanda basanzwe bumva kugutega iminsi icyo umuntu aba ashatse kuvuga murakizi ni idutesha umutwe gutega iminsi uranega iminsi njuga umuntu agutega iminsi nyawe hari umuntu wari wakwanga ahubwo se hari abamukunda ibyo ntabwo tubizi twebwe ari ngewe iminsi meze ko ukomeza kuyijyanamo uca nyuma y'abantu n'ibindi ngiye gufatira ngo niyo kubwiye ngo bage nkoko bage imbwa ibyo byubishyire kiduce inyuma nibyo ugiye kwicara n'ingoro yihe ariko maji kuri umusilamu ni gute tugaburiye ingurube iyi ni ingurube se none iki kinure ni iki nkoko ndi mu rutadi mwari muri aho ariko yego ubwo nibyo ntimwambeshye ese ibiryo ni iby'abasore cyangwa ni iby'abakecuru ibiryo ni bikeya nyine karame usanze turi kuganira
kuri kuganira sibe kuri ko yandimbe amande mbaze nyirinyindi waje kurira guhaga rya bitse kujya mu madamu wawe yataza kukubwira ndiko akwende mukubitwa mu ngozi wanyu nene baze guhagira kwa maji ariko madamu adafitura muvuga ngaho rero mwe mwuzurizisa ngari muri aho ari batubye ni gute kame yange nyoko ni bitako rito sanze turi kuganira hari umuntu wari wakwanga mu buzima nanjye ndacyanga iyo cyazanye ubugoryi ntagarukwanga ubwo igisubizo ntikigikeneye kuko wagisubije none se reka nkubwire mu ndirimbo yanyu mwakoranye amaje atangira avuga ngo hari banyamunsi badutega iminsi banyamunsi ni abantu bitwa gutyo ariko iryo jambo riba umuntu ushaka kugira ngo iryo jambo ryacanze nyine wasanga ari nawe nyamunsi avuga nta mugabo wongorera undi aravuga ngo igira hino mubwire uzanye ibike azaje gufata amavide ntabwo turazimaramo umwana turaje turakubwira ngaho mbwira ngo warubaje wongoreranye ibiki ku buryo mugira gutya hagati yanyu siko tuba twishimye nyamunsi ariko hari inyama y'ikintu yari iri hano igihe kandi iriye nandiye pe iyo usuri guhekeza ni ikibanza ku mbere kurya ifiriti ibintu by'uturese ni uguhekeza ariko ni gute umbwira ngo urambagire inkoko nazo ukampa umuceri wonyine ngira ngo amacupa ntabwo turazimara inkoko iyi ntabwo ari inkoko iyi nkoko ndi kubona iruta izindi nkoko zose irasuzugura kubi imeze nka do ariko nabi ubu twemewe rwo kwa Madide Black umwana wirwanyeho nako umusaza wirwanyeho turi kumwe narize ko muri kuri bawe baratwongera ayi musonje cyane ariko uko bigaragara tudasonza urajumba ifoka kwigufwa njugado iyo nyama nini niyo yakira none ngendira ibintu nkanabitangakira mwana we uzi ko ari bukine nawe iyo ni iminsi anezi iminsi anezi iminsi ntugashukwe n'iminsi mwana ni ukuvuga ngo twebwe twashutinze video yacu na nyiri nyindi yitwa iminsi mugiye kuyibona mama yararyoshye urumva na nyiri nyindi witititira uri kamegeri kamegeri yashyire ku mutare hari undi kamegeri watutiye umwamikazi njyewe na nyiri nyindi twashutinze video nziza kandi abazayibona bazayibona gaduro yizi mu bumwe bashutinze na njuga ariko maze biriya bintu byo kunkura hanze ntabwo ari sawa ese wamugana nyiri nyindi wamukuyeho wana icyo kintu rega rega buriya icyo bita transportation ni iki muri make uri transporter nimba afite itiki muzana imuzana yari ntabwo nawe ntabwo uri kumvira uwo muyihe ntara ntabwo uri umwiru uvuga ngo uyu muhungu ntabwo ari umwiru ni umweho uvuga ngo yari umudarayiva yari umudarayiva wa amaji uyakeneye itike se banza wumve yatwaye amaji yari taransipota wa amaji umunsi umwe amaji avuye muri sitidiyo atega move harya ubwo umuntu aganire nabi turi kuganira bigenda bite abaganire na umuntu avuye i Paris warinde hikavuga nimba ari ikavuga i Paris hikavuga ubwo hari ahantu ngo bita i Paris nimba ari ikavuga i Masaka umva bro ariko se ibi bintu ni ibiri kimwe nta gikeri kiriza umugina baraterura bakanagayo aho kugira ngo rero mbyigane nabyuka uko ni uko ni imigani ni ibiki mu gihe aho kubyigana ni imigenurano
urabyuka nge ngiye kubyigana n'ikiri no nuka ngo turi kuganira ariko nta gifura kirimo kimwakomeje kongorera turamaze njuga baratwongera bimeze urushaka kurya ibindi biryo njuga ganye ibintu byo gukunda ibiryo nk'umudaho brother ese ama umudaho ama yo cyangwa irushi mu by'ubungubu njuga mwerekana ko ryaje cyanjuga ni igicucu cyanjye amasukuru turi kuganira nyine ariko njuga duherukanye vuba duherukanye muri filimi ya Sara I think ni cyo kintu kuri njuga buri gihe kigutungura buri gihe njuga nta muntu umuzana ubugoryi icyo umva icyo waba uri cyo cyose kubera ko waba usanga nkwe oya aba bwifite ku buryo atakiri ubundi umuzanira urugero ni uko ariko se ku cyo kanya nk'urugero ibintu biba bibaye muri byo urugero rw'ihoro byarangiye nawe uraruzi ni ukuvuga ngo kugira ngo njuga umubwire ibintu bita yaba ari mukuri yaba we ntamu n'ujya umuzana w'ubucucu twakoranye igihe kirekire yarabizi wowe bajya bakuzanaho ukabikunda look at me mwari muraho ariko muraho neza Sara yarabyaye Margaret afite abana babiri yego nta muntu ujya utuzanaho ubucucu yuzanye turabudevelop video turi gukora turayikoze mu yire cyangwa mu yire have nibashaka nibayirebe wonza no bugorije nkana njuga ni cyo kintu wanga mu buzima bwawe ni ubugorije njuga nuwe cyanda kunyomoza nawe nabanza kuvuga wo kunda ubugorije njye nta muntu ari abakire bakuza naho mwerekane mwerekane barebe niba ubugorije njye ndabukunda nta muntu urabunza nako nta bandi ukunda bagorije sifuga ufite cyane yitwa Kigali News Channel Kigali News Channel warabuze ariko yaramuguze ko yahoze yo channel wapi yaramuguze ntabwo twayiguze mana wanjye cyangwa yarakuguze akantu baca ni umunsi bahembwe mana turi tacye zingahe 22 uwa mbere bahembwe kuri zingahe ntabwo se mu bizi mwabimara mwe ntabwo ako wabikuje turashooting nese we video amfura nzashukwe n'iminsi mwana iminsi niza nzashukwe n'iminsi nari umusore iminsi nari umusore none ndashaje ukiri muto nkuri nkanjuga naze muhakabana tuze henura ku minsi mwana wanjye umuntu ihenura ku minsi gute aho kwihenura ariko twaze n'inyenye kwihenura kwihenura mwashatse kuvuga bande mu ndirimbo n'uyu wabivuze bisobanura iki kwihenura ni ibiki ubundi ukwirya nshya mwana wareka nkubwize ukuri biragoye ko wajya mu bajije utari umujije ngo umenye icyo abajije none wahita uhinduka injiji iyo uje mu bajije utari umujije injiji ntabwo turi abajije ndi no mu modoka nanga ibintu birimo bino by'ibinyarwanda bya bano baniga uri umunyamerika njyewe unyamunyarwanda ikinyarwanda nibujya ni nk'icyo uvuga ni nk'icyo uyavuga ariko wari waganira na Karalisa Karasira cyangwa iyi niga nayo ndi kubona ngo ibyabajiji n'ubujiji ikinyarwanda jijuka rero jijuka ikinyarwanda si ururimi uvuga ni umutima ugira si ububwa ni umutima ugira nta n'ikinyarwanda izo mvugo mwivugisha ibyo bintu byawe mwivugisha mushaka kureshya mwari muri aho ariko turi hano ubwo nibyo ntiwatubeshya ni ngaza ngo by'ubujiji n'ubujinduriza n'abari babujuje ngo umuntu wajya mu bajiji utari umujiji iyo ugiye mu utari umujiji ubiki injajwa oya ntabwo ari injajwa ni injiji nuko rero ngaho twakomeje cyakoze ikinyarwanda urakindusha pe cyakora reka mubwize ukuntu ntagaze ikinyarwanda amaji umukuru w'ubutaha ugiye umenya ko abantu ugiye kugira ibyo kurya ari abasore pe ibyo kuduha ibiryo nk'iby'abana ushinzwe kuko tudaha urihaza mu mirire ku buryo utahazwa na rubanda bashimira babashimira mu iriro nubwo numvise nta kibazo wowe tubabwira tubashima baba
Nubwire wumvise ubwire wumva ntajya avunika. Kereka iyo ngo intumba ni ngo mfate ibinomboro ukabimarira. Gade nago hazi. Ombori, genda hazi. Njuga wa hazi. Nago hazi. Wowe wa hazi. Ere tavuze umwe. Nezumva ubu. Namubambisha. Urumva uri kuvuga ya hazi. Inkoko ariko nayo. Usamaje hamwe nta mata mufite ko nubashaka mata mwana. Hano hari dayari wabonye. Hano hasanze inkoko. Hari inka wabonye. Vuga nk'umureti. Vuga ngo ni amagi. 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 Niba mbuze amata cyangwa amazi. Sesengura ibintu biri byanditse kuri uwo mupira wambaye. Ama G. Dore. Hariho X. Ma G. Ma G de Black. Ntabwo duhaze umwanya. Adukoreye akareta. Ano nzu somira hano. Ninde yakubwiye ko nzi gusoma. Amaji X. GX. Amaji X. Eko umupira umeze nk'abacuruzi b'inka abashebetse. Yangsi. Abacuruzi b'inka abashebetse. Yangsi se ndi umucuruzi w'inka. Nivugira ngo umupira ariko simvuze umuntu. Twambaye ibintu nubwo ntageraga kuwambaye yari ari kumena ibintu uramena B1 Junior Andrew ikibi ni ukumena ibanga ikibazo ni uko nta kosa wakoze ku butamenya ibanga ntari uragiye kurakara njuga ngo tumubwire ikinyarwanda kikamusumba oya kumena ibanga byo ndabizi ariko hari ibindi bintu mwivugisha ngo abashebe ngo ibishebe ese buriya ibanga rirameneka birabe nabyumva kuri umukora ati banga rameneka ibiryo byashize mwa banga banga rya rimeneka ibiryo byashize rimeneka ruko rya rimeneka nigo tufatire ibiryo rimeze ibiryo by'abaguru ukabaye ikikuta hasi ibiryo byashize n'abazaga n'abaga byari by'abasore turi kuganira bari waruriye abantu ibiryo by'ibiryo byashize n'esko kuzuba batarya niyo mpamvu ubutekereza gafukagize gutyo kabaye gutyo uzu bwenge Kanyugunyugu kambamba kanywa amazi ku rutindo kakaguruka kakagenda ayindi bivuga ngo iminsi sha yatetse inzovu mu rwabo yagize gutya nta yindi nyamaswa ara ese umuntu ntagashobora gutekereza ko mwababaye no hey dore n'indege tuye no ku ndege ukababara ayirimos abase baje kwikinira mihore bari muri foto urongo utarajya mu ndege muji ntabwo nayo nayijyamo wowe tugaruka kuri icyo kintu cyo kubabara mwarababaye so nje narababaye sinzi nimba ubabajwe n'icyo ndatsuje nawe yera ubabajwe n'icyo aho aha uyu munyarwanda wowe yigira umunyarwanda urakora kusubira nta mawasha enako uyu munyarwanda wose yigira umunyarwanda nayawe nayawe uretse wumva ibintu yari bamo kubise umukanda nzuki umukanda nzuki uwo ni umukihunda nutera gatari na se cyangwa kugira gute urugira ruzi umuntu gukanda yee umuntu ukanza urujya bayitwa umukanda nzuki ese umuntu ujya kurugira rukanda ama ari umuntu ujya kurujya karukanda ruzi nese uyu mukanda nzugi yarababaye nadusubije umukanda nzugi tunduna abazwa n'iki nese ko ari imbyi ibintu mwana byumvikanisha ko mwahumuye mwarakaye njewe nahumuye sinanarakaye nese aba byari bikuraniye kuririmba nko ku rukundo urukundo ntafite se rumaze kubera iki rwagiye urundi se nito ko kurigize ruzi ariko aba bantu ahubwo nawe uri umukanda kuko reka nkubwira ahubwo giye nkora mu bakanda uninjiza ndakwimuye unyimura mushyira mu bakanda nzuki ni we biranamubereye mukuri warakajwe n'iki njye se ubugurana narishimye ese wagiye ushyira mu filime za komedi ukishima ugaseka kurakara nyine bisaba ndaza kuzishyiramo nugenda nyuma yo kurya inyama utashye ndazishyiramo ama wari wajya muri Jennies ni ibiki ngo waseka James comedy eh kujya muri Jennies ugaseka bisurira karagwo bikuye
kugenda bakagusetsa ugataha imbogo nyigemo mubibone se yayi jese nge wundi muri bitesha ari kindi mumbaza ako uno nora neza ubu turi muri kizi covid twagize kirekare wari ndi location batwimuriramo ee wenda kwimuka ahubwo wari wajya muri jens ahandi ahandi hari eko hano kwa merci wa mushiti wacu merci beaucoup dorie cyane dorie ni derie eji umva mbabwire rero dorie njuga nagumane njuga se man ako mu mukanda nzugi wa mugani arancaka izina ni ryo muntu YouTube umunsi babahembye baraza kujya twabire pese n'ukomeza kwinyita umukanda nzuki ari kugira ngo izina ricike izina ryo rikujije ariko hari aho twaryimuriye gute unyimuriye icyiciro ukakingumisha nari naseka ni igice gishake kandi umaze guseka ujye uhera kurebera kubera cyane guseka njye ntago njyambaho ese ubundi ubabazwa ni iki nta kintu kimbabaza gisama kuririmba ku minsi ngo banyamunsi babyuka badukarangira iminsi imara gukaranga iminsi badutega iminsi badutega iminsi ngo tuburare uyu munsi kuki atariwe twavugaga se njye nabyanga ngo njye nakwanga nakifuza ko uburare ngo bigende munsi hari harya muri ariya mashusho nyamunsi sinjugara yabajije nyiri ikibazo ko hari nyiri nkindi bamubaze nyiri ikibazo njye nabo ni nyiri ikibazo njye ndi umunyabiraka natsinye script ya njuga wowe ntareba ariko ibyo tuba tuganira bizi turakuganira ariko nta gifura kirimo ama nakoze ko twakira bidahagije ariko kwigira inyoza n'indyarije uyu nguyu ako tuzuye kwa ituryoshye ibi bibyo bya ibiryoshye abashayimira mwiriro ega nanzornyo nanzornyo yagiranye kuvuga keza ariko kakaba gake katangira kukuryohera kakabatarashize na dede rege abura dede ngo yero umuntu wa impongoro ya dede sibyo ariko muri abantu nawe twakwita dede urabona inkandi ubereye kuno kwitwa dede simbus sinset ndacecet mukaraga icupa mukaraga ako mugari dukaraga icupa kuki mwari ndamugira hari icupa rihari biwani jini re biwani jini nanye mushakira amata y'inyange ari none araboneka ariko sinabonye ubugira cyada yari buri wese yishima aho yishikira matwasangiza tari biwani jini rekrik joga za umva n'umusaza azatinya nyina iki kintu nakubwiye nta ni mama wawe iki ngiki mukasa muka data turi kuganira ariko nta gifura kirimo niko njuga we turashaka kureba twa tuvuze iki nanyuma nabyibagiwe cyangwa mujya gukaragira icupa ninde harya ninde twibutse njuga reka tubona wowe ukiri muto ugifite imyaka yo kwibuka nyamunsi abantu bafite ubwanwa bameze nk'abapagayi batumvikana baratubwira iki njuga tugerageze nituka mu nzoga mu biganiro nuko nta nubwo ni ngombwa pe ni n'amakosa ariko nyuma y'ikiganiro tuvuge nk'ubu tumeze gutya ushobora kuvuga ngo njyewe nyuma y'ikiganiro uko nka b one gen turi kuganira ariko nta gifura kirimo nakwica amanoga rwabutogo rwabutogo curura kuri biwani jena oye oye tuba tuganira ariko nta n'igifura cyaba kirimo ariko mwitege iminsi
tubazaniye iminsi. Indirimbo yacu twakoze twayikoze yatugoye pe, ariko ore indirimbo igiye kuza yitwa iminsi. Ndi kumwe na Nyirinkindi mugenzi wanjye, ndumva nta yatugoye ariko byanze bikunze yarangiye twagikoze. Turi kumwe noneho na Njuga, Njuga na Gadi. Gadi ntabwo bamubwira. Gadi ntabwo ajya yerekana, ashobora kuba babamo madeni. Babadeni ndesha. Arizarangira yishyuye. Ariko akarya myenda, gashima kishyuye. Ideni. Reka ngukubitaga akapera. Twagiye. Ideni rigukura mu bagabo ukandabura, amaro yawe anyura gukayahindura, gutoza umutima rikwambura ijambo mu bandi, rikagutera gusuzugurwa, rirakujye kure, riramujye kure. Nyagasani fasha Gadi yishyure. Ubwo se si Gadi? Ideni rigukura muri aho ariko. Ariko twihutiraga. Abantu bitaga iyo ndirimbo nicyo kiriho yideni cyangwa y'iminsi. Iminsi kabisa. Iminsi iraje, iminsi irabazi, n'ubundi bari mu minsi. Ako ni ikihe kintu kiri mu minsi umuntu nyine bazacyumva? Iminsi iteka inzovu mu rwabya. Twakomeje. Iminsi, iminsi ihimbwa n'umwe gusa. Iminsi iyi ndirimbo yagaragayemo The Ben gukura ishanga inaho ari mu minsi. Ibyo ntabyo mbyibuka. Muri iyo ndirimbo amade harya muri mu bagiteri dufite ake iminsi ukuntu nyemera yanamuta iminsi yanamuta twakabe. Iminsi iminsi idasa igasiga ibisa. Iminsi ntisa, iminsi ihimwa n'umwe gusa. Nayo ubwayo ihimwa n'umwe gusa. Umwe uraza ukayihima yose yarigize akaraho akajya. Iminsi harya ndabyibagiwe kandi nabyibukaga. Nuvuga ngo iminsi iteka inzovu mu rwabya tagiye kubeshanya. Inzovu yajya mu rwabya, urwabya se ni uru? Ibaze nyine iyo minsi iteka iyifata inzovu ukuntu ingana. Rimwe urushishigo rwari kumwe n'inzovu, noneho ruca ku kiraro, ikiraro kiraduka urushishi ruyiri hejuru, noneho urushishi ruhuye n'izindi nyamaswa ruti ngewe n'inzovu twari tuye ikiraro. Noneho ukuntu inzovu ingana, reba kuba iminsi yifata ikayishyira mu rwabya. Ese byabayeho cyangwa mwamwitaga ko bizaba? Wazabaza inzovu. Umunsi izaba ingwe nzayibaza. Uvugana n'inzovu ryari? Murayimbajije mwebwe n'imwe inzovu se? Oya, ntukavuge, ntukabaze ibintu z'ibyari byo. Ese inzovu mu rwabya? Ubundi se urwabya uraruzi? Uko biri kose bigomba kuba atari runini. Wasanga ari umuzi. None se iminsi ntisisiga ibisa basi? Twagiye. Ibintu byanyu birajimije jimije. Udukunze turamukunda nta sereri, uduhize turamuhiga nta sereri. Biwani jini ku isi hose, biwani jini nta sereri. Abantu mwadukurikiranye hano ntabwo ari muri resitora, numvaga warashinze resitora. Nanjye ndashonje, uduhe umureti. Abantu bose mwadukurikiranye tugiye kuzabereka ukuntu iminsi video yacu yitwa iminsi ukuntu twayikoze. Arayura nk'umukasi w'abatari duhazi ryo mu ruguro ryo mu rugo, urumva? Ariko ibaze umuntu wananiwe kwihaza akaza kuguhagira, uraza kuduhagira ho wowe? Ni iminsi iminsi umugabo n'umusubizi inyuma, numva harimo inkoko inosa ni ya indi nini. Sawa rero, mwakoze cyane kandi turabakunda.
muzajye mukomeza mukurikirane ibiganiro tubagezeho n'indirimbo zo gutayiba buze hitaye gato. Aya ni amataha y'inkoko. Ntabwo ari ayo. Ariko inkoko yawe nayo yinjira nk'imodoka na gato. Ni ugukingura meni geti ikinjira nyine yisanzuye. Icyakora amaje ndagushimiye kubwo kubaha inkoko nazo zizajya zikubaha pe kokoriko bino ndivuga bino ubwa na iyo ni iminsi ari kumubwira